telefone yawe irashyuha cyangwa se telefone yawe ishamo umuriro vuba, ariko impamvu ishyuha cyangwa se bagahora bakubwira ngo storage full nuko ibintu utabikoze. Kandi nkwereka ibintu ugiye gukora maze ubundi telefone yawe utandukane no gushyuha kwayo cyangwa se guhora bakubwira ngo storage full. Hari ukuntu uza hano kuri file yawe, uza hano kuri file yawe, wamara kuza hano kuri file yawe none ukaza hano ahangaha ku tudomo dutatu twa hano mu nguni kadima bereke utudomo dutatu. None mara kutuzaho ahangaha hariho video, dore ahangaha handitse ngo trash ahangaha. Aha nutahabona cyangwa se bite na telefone ufite uraza kunyandikira maze ubundi numara kunyandikira bite nawe bikwereka ikibazo cyawe, ibambe ikibazo telefone yawe igira. Tuzuha kandi ahangaha nibyo bintu byose byo kunuza byo kuri file cyangwa se byo kuri file byose. Ibi ni ibintu byose warasibye byo kuri file cyangwa niba ufite memory card ukaba ibi bintu warabisibye ariko ukaba utarabikuyeho. Ikintu uzakora rero, ikintu uzakora uzatuzuka nka gucya, ukimara gukandaho nka gucya. Ukimara gukandaho nka gucya utuza wikande hano handitse ngo delete. Nizere kuri mukubona ahangaha. Hano handitse ngo delete hano hasi, ahangaha hano hasi. Utuza kandi nka gucya utukanda ngo delete nka gucya. Ukimara gukanda delete uzategereza wihanganye, ubundi tukimara gukandaho nka gucya tutegereze twihanganye ibintu uzaba warasibye kuri telefone yawe, icyo gihe bizahita byose bivaho. Niba ufite memory card muri telefone yawe nabyo bibaho. Mu ufite memory card icyo gihe nabyo biba bigomba kubaho. Uzaza hano kuri memory card yawe, urabona yuko kuri memory card yacu, naho ngibi birahari. Nizere ko urimo kubibona, ngibi ahangaha birahari. Urabona ko kuri memory card yacu dufiteho byinshi, noneho byinshi cyane bitandukanye. Naho ukuntu uzabigenza uzaza kandi nka kwa kundi twabigenje kare utuze kandi kuri delete maze ubundi ibintu byawe udeletinga. Urabona ko kuri memory card dufiteho giga 5.49. Urabona yuko hoho dufite ibintu byinshi. Memory card yawe ushobora kuzura ugishyiraho ikintu ukabona nta kintu kiri kujyaho kandi hari ibintu wasibije, noneho ibyo bintu bikaba biri muri trash. Umuntu ufite matushe ntabwo ibyo bintu bikunda, ni umuntu ufite smartphone gusa. Nyamuneka nizere ko ahantu tugeze warangije gukanda subscribe, kunzogera ukanda like niyo video iri kugufasha. Kandi ikindi wibuke nyamuneka kunyandika muri comment niba telefone yawe byanze cyangwa se niba hari ikindi kibazo cyose ugize, inyunganizi yose ndaza kugufasha. Okay guys, noneho ikindi kintu tuzakora, nyamuneka birabujijwe kurenza video cyangwa se kuyihutisha mu gihe hari ibintu utari wasobanukirwa. Ujye ureba video kugira ngo atagira ibintu uza kwica cyangwa se ibintu uza kwangiza ukavuga ngo ningewe wabigishe nabi kandi ari weho wabikoze nabi. Ikindi kintu tuzakora, tuzaza kuri Play Store yacu. Reka tuye kuri Play Store ngiyi. Tukimara gukanda Play Store, ikintu tuzakora, urabona aha hano hejuru mu nguni hari ahantu n'agafoto kacu, sorry gatoya ahangaha. Hano hari ahantu n'agafoto kacu, tuzagenda tugakandaho kwa kano gafoto kacu, tugakandeho. Tukimara gukandaho tuzazamuka gatoya twihanganye, ubundi tuza ahanditse ngo manage apps device. Nizere kuri mukubona ahangaha manage apps device. Tuze twakande nka gucya. Tukimara kwakanda nyamuneka, tukimara kwakanda urabona yuko hari igihe bakubwira ngo updatinga application yawe. Iki kintu sinzoga kugisubiramo kugira ngo notification izo baguhaye kuri Play Store yawe kugira ngo uzikurikize, cyangwa se hari ibintu bishyashya byaje kuri Play Store kugira ngo uhite ubikora. Niba gusaba ko updatinga weho, ikintu uzakora uzatuza ukande ahangaha. Aha noneho twebwe murabona yuko Play Store yacu mu gihe cya gigabyte 15 baba batugeneye, murabona yuko tumaze gukoresha gigabyte 115 mu gihe dusigaje ho gigabyte 101. Ukuntu tuzayizigabanya rero, murabona yuko ibintu biri mu bintu byatuma telefone yacu ishyuha. Kandi murabona yuko ahangaha hano murabona yuko twatangiye kujya muri warning. Nizere ko urimo kuhabona, nizere ko urimo kubibona 5 kuri 5. Dushaka ahangaha twapdatinga or storage yacu, nizere ko turimo kujyana 5 kwa 5. Iki tuzakora rero kugira tugabanya ama application tuzaduza twikana hano handitse ngo manage ahangaha. Sorry gatoya, dore izi application ariko tujya twapdatinga. Izi zose ni application zitapdatinze ugomba kwapdatinga muri telefone yawe. Nizere ko urimo kuzibona izi ngizi zose, YouTube Studio, WhatsApp. Izi zose ni application bari kugenda bari kudusaba ngo twapdatinga. Nyamuneka ujye ugerageza wapdatinga application zawe kugira ngo ibintu byawe bigende neza, cyangwa se kugira ngo telefone yawe ihure iri update, ibintu byose bishyashya bije nawe bibashe kukugeraho. Niba telefone yawe irimo gukora bukeya, updatinga telefone yawe maze ubundi updatinga na application kugira ngo telefone yawe ikomeze gukora nk'izindi cyangwa se ikomeze kugenda ku murongo. Izi zose ni application ushobora updatinga kugira ngo telefone yawe ibashe gukora neza. Ikindi kintu nababwira, niba ushaka updatinga nuza application zawe, ntago ushobora updatinga iza application ukoresheje data, kuko data gigabyte ndakeka gigabyte imwe ntago ushobora updatinga iza application zingana gutya, kuko dore buri application ibifite update bamifite megabyte igomba gukoresha. Okay, murabona yuko ngizi megabyte mugira ko updatinga, dore ngizi megabyte iza application ziba zigomba gutwara, murazibona ahangaha. Urabona ko hano gigabyte imwe ishobora kurenga, kuko
kuko ziba zifite gigabyte, bamwe ziba zifite megabyte nini cyane iri hejuru, kandi mu ko gigabyte imwe igizwe n'igihumbi 24. Urumva yuko sinzi niba gigabyte imwe ishobora kuzapudetinga bitewe nuko ahangaha ziba zisaba inuza, ziba zisaba gigabyte nyinshi. Ikiza rero wakoresha wifi niba ari nk'umuturanyi ufite akaba yagutiza wifi, cyangwa se ukaba wajya kuri wifi haba ku kigo cy'amashuri cyangwa se ahantu hari hose uzi hari wifi, ukaba wakwapudetinga application zawe kugira ngo zapudetinge zose icyarimwe. Ushobora gukanda ahangaha hano hejuru zose ugahita uzapudetingira icyarimwe. Igihe ushaka kwapudetinga imwe ushobora kuza ukajya ukanda ahangaha ukajya wapudetinga imwe paka zose zishize. Noneho guys, ndagira ngo mbereke byandi dukomeze ibyo nandi kubereka nuko nakano nkanyujijemo kuko nako abari ingenzi. Dukanda kuri manager device, ahangaha handitse manager, uhite wowe wizira ukanda ahangaha handitse ngo this device. Nize kurimo kwabona tuza uhakane nkagucya, ureba hano ngo not installed, ni application twabashije gusiba, twabashije gukora muri telefone yacu. Tuza uhakane nkagucya, ukimara kwakanda tuzategereza gatoya twihanganye. Murabona yuko aya na application yose twabashibije. Ikintu tuzakora rero tuzadukandeho nkagucya, tuzivivura nkagucya, tuzivivura zose tuzisoza kuzivivura nkagucya. Nyamuneka nyitegereza kandi ukande subscribe, nyamuneka kandi subscribe niba nkurikiye, ukande like iyi video niba iri kugufasha, ubundi utuza ukande ahangaha. Nize kurimo kwabona ahangaha kwa kano kanwa gakubo nkagucya, utuza kandi nkagucya batakubye ngo remove, utuza kandi hano kuri remove application zacu, ubwo zose zizaba tumaze kuzisiba. Nize ko turimo kujyana 5 kwa 5. Ese hari ikindi kibazo waba ushaka kumbaza cyangwa se hari inyunganizo ushaka kumpa kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5 mu gihe ukeneye ibintu runaka, cyangwa se hari ikintu cyaraniranye kuri telefone yawe, maze ukambaza kuri WhatsApp cyangwa se ukambaza aho ngaho muri comment kugira ngo njye mbigishe 5 kwa 5. Nizere ko ugifite. Niba utagifite bimbwire muri comment, kandi nawe niba ugifite nawe bimbwire kugira ngo mbashe kugufasha. Ndabakunda cyane. Hasta la vista. Reka duhure mu zindi video, mumbwira no muri commentaire, mumbwira ngo niba iyi video yabafashije cyangwa bitabafashije, nabwo mubimbwire, ubundi tujye duhura 5 kuri 5, ubundi mbigisha ibintu byiza kandi by'ingenzi kandi bibafasha buri munsi. Ndabakunda rero, reka duhure mu zindi video. Hasta la vista.